Kongiye kubasuhuza nshuti bakunzi ba Sabyinyo TV. Sabyinyo TV ni umuyoboro w'ukuri ukugezaho amakuru acukumbuye, amakuru yibanda mu karere k'ibiyaga bigari, Repubulika ya Kidemokarasi ya Congo, Uganda, u Rwanda, u Burundi ndetse no hirya no hino. Muri studio za Sabyinyo TV muri kumwe na pilote, ntabwo ni njyenyine nk'uko muri kubibona, nazanye n'abatumirwa tuje kuganira umutekano muke ukomeje kurangwa mu burasirazuba bwa Congo Kinshasa. Ni intambara zahereye kuva ku bw'abakoloni kugeza n'uyu munsi, intambara ziracyari muri Congo. Bazaniye abatumirwa hano muri Sabyinyo TV rero kugira ngo tuze kuganira kuri iriya ntambara imaze igihe ibice bigacika, aho inyeshamba za M23 zikomeje guhangana n'igisirikare cya leta ya Congo arico bita FARDC n'abafatanyabikorwa bacyo na M23 mu gihe bayishinja ko ifite abandi bafatanyabikorwa. Rero ndi kumwe na mugenzi wanjye hano ibumoso, araza kubiyanzurira. Ubundi dukomeza na mugenzi wanjye nawe ari buze kubiyanzurira, ubwo dukomeze n'ikiganiro. Murakoze. Amazina ni Gatabazi. Murakoze cyane Gatabazi, mugenzi wanjye nawe reka baje kutwiyanzurira. Asante sana, na mimi naitwa Eric. Okay, mwabumvise nabo babashe kubiyanzurira nkuko nababye. Nanjye ndi pilote, musanzwe mumenyere hano kuri Sabyinyo TV. Ubushize twarimo tuganira n'abandi bavandimwe banare nazanye hano, turi kuganira ku biyobyabwenge, ukuntu byugarije urubyiruko. None uyu munsi nagarukanye abandi batumirwa nabo, tugiye kuganira ku kibazo cyo mu burasirazuba bwa Congo. Abavandimwe mwe rero batumirwa, intambara ya Congo ndabizi nyiziho byinshi, ariko namwe muyiziho byinshi kuko hariya ni ahantu ho mwakuriye, nkaho warambye ngo uruhariya muri Kivu y'Amajyaruguru, nawe nuko niko wambyiye. So iriya ntambara ubundi nge nyizi guhera ku bwa Muse Laurent Desire Kabila igihe yafataga ubutegetsi. Intambara ikirangiye niho hajemo ibintu by'akaduruvayo, haza intambara yiswe intambara ya mbere ya kabiri ya Congo, ariyo yahuriyemo ibihugu bitandukanye birimo za Gambia, za South Africa, u Rwanda, Uganda, Congo. Iyo ntambara yari ya RCD. RCD ngira ngo murayizi. RCD yavuyeho, haza CNDP, CNDP ivaho, haza M23 ya mbere, M23 ya mbere ivaho, haza iyi ya kabiri ari nayo iri kurwana iri ku bice bigacikara muri Congo. So duhereye kuri uyu muvandimwe wanjye Gatabazi uri hano iruhande, ari buze kutubwira ikintu cyazi kuri iriya ntambara, muri make iriya ntambara uyize ute? Murakoze. Iriya ntambara imaze igihe kirekire kuva kera. Ndakuze, dukora amaze kuba musaza, ariko iriya ntambara ugereranyije guturuka kera ngira umwana, hatangiye nyine nguko bivuze ya Muze Kabila, atangira Muze Kabila nyine ari gutera kuza gufata igihugu, ibyo ngibyo birarangira, hazayo ya RCD nyine, ubwo ingabo nyine zari zaje ngo gufasha Muze Laurent Desire Kabila, ubwo yagira ikintu cyasa kongera akabahinduka yeze nyuma, habaho RCD nayo bigeze aho ngaho. bibaho bigera nyuma aho cyo hajeho none habaho ibyo bitaga za mixage nyine cyo kuvanya ingabo. Habuza kuba amasezerano biranga. Bimaze kwanga, haza bamaze kuvanya ingabo noneho amasezerano bagiranaga na leta byanze, haza kuvuka ubundi mutwe ubwo bitaga CNDP arigo gwa Laurent Nkunda, voilà. Nibutse neza. Ariyo CNDP ndi kuvuga nyine cyo gihe cyo intambara za bicaga bigacika ziyobona Nkunda ndetse na Bosco Ntaganda. Yes. Noneho haza kubaho andi masezerano, ubwo wumvaga ngo Rurankunda ngo yafatishwe n'u Rwanda arafungwa, none Bosco Ntaganda nawe yongera kora mixage n'ingabo za leta cyangwa na guverinoma ya Congo, nawe yinjira muri leta. Birangije nabwo habamo ubutumvikana, nabo bongera makenga arebye guco, nawe niho ngiye kwigumura icyo gihe
asubira mu shamba ari cyo gihe cyumvaga ngo hajeho manda yo gushaka Bosco Ntaganda te nahaza n'ibindi bibazo nyine ababize babikurikirana barabize icyo gihe baje no gucikamo ibice ndetse baje gucikamo ibice nani M23 nyine ariyo yari yigumuye imbere yaho abaye nani CNDP abaho M23 nayo yongiricikamo ibice guca rwana kugeza batsinzwe bageze igihe cyo batsinzwe ariko ugiranyije nje nabaga ndaho ngaho iwacu muri rucuro ntabwo kungiranyije iwacu ntabwo baharwaniye M23 nayo yarwanye ubwayo sinzi nyine ukundo byagenze bya politike kumva ngo bageze muri Uganda bageze ute bahunze naho ugiranyije intambara ya Congo niyo ku rwego rwo hejuru buriya M23 wakufata umwanzuro wo gufata imbunda bakaja kurwana bakagira ute ugereranyije cyangwa ukareba nganje ku rwego rw'Rwanda kuko nje naravukiye ni iwacu ni mu rugo rwose kabisa nyine amatrakaseri cyangwa ku sinzi nitotezwa nuwari iryo totezwa ugasanga muri kandi ni leta kugaho ndabarebere bahari ugasanga amabariere ugasanga amataxi ga buri buryo gadasobanutse ugasanga kandi ingabo za leta ziri guhembwa ugashaka wapi ugashaka igihugu uko kimeze ugasanga igihugu cyarazambye ndaterambere ugasanga imihanda ndaki ugasanga kandi niko kabona buri bantu bose bashuboye bakari mu mutwe bagakora ibyabo buri yaga ariko imana ya tugiriye amahirwe tujya turatembera ngo hirya no hino usangaga ngo mu bihugu bibituranye byacu bya Kongo ugasanga handi hari iterambere hari imihanda hari imunda aracuruza ukagira ute ukagenda nda mundu zakubaza byo bigoma bariyeri ngagaragi gahanu wacu muri Kongo goma bariyeri ntago uzagira ute ntago uzasanga ubwo ugashaka yugeze nko mu bindi bihugu ukagira nka Tanzania ukagera muri Uganda ukagera mu Rwanda n'ahandi kiretse mu Burundi niho nari nagera ariko sinzi Kongo yacu ugeze muri Kongo kareba Kongo yacu ushaka nuba kino gihugu bimeze gute nuba wenda ari ku Imana ya vuze ngo niko tugomba kuba simbizi ariko noneho mvuze kuri M23 indambara ya M23 ugiranyije no muri no misi yo turimo ugiranyije wa M23 afashe ugafata muri rucuro ngavuga tuvuge ngo rucuro yose ngira ngo yamaze kwigarurirwa na M23 nahandi rukumva za Rubero ufashe Masisi ugafata Nyiragongo utembeye n'abaturage ubu nyine bakwihera ibihamya guturuka M23 yagera aho iri kuyobora hari usufashe rucuro ugafata Masisi atara hano twuvuga wenda ngo hari abazarendo cyangwa ngo hari wenda mayimayi kabisa hari umutekano hari umutekano guturuka M23 wagira ngai muri bunagana yagira muri kiwanje baje nk'umuntu ukamutungura nk'abagabo ugatungura nk'umuntu ukamubaza ngo we zana ibyangombwa byawe nta byangombwa yakwereka yari bage nta nubwo azi kiretse umujanyiwe wenda kamanza kubishakisha iyo yabitabye Yoya bimake nta byangombwa bakigendana. Nta byangombwa umutekano ni wose kabisa ariko Kongo nka leta ya Kinshasa wende kuvuga ngo nawe yose kiriza abaturage nka kuriya abaturage bakabagira umutekano hakaba mahoro antuka kira gihugu cyaba ringa paradizo kandi n'amahanga menshi yakwifuza kugira ute kuza gutura muri Kongo kabisa nje ni kubona kabisa M23 sinzi wenda intego yabo numva bari gushira imbere negotiation cyangwa ibiganiro n'amakoro bagiye baragirana na government yacu ya Congo sinzi rero ngo bimeze gute ubwo rero ariko umutekano ukomeje nka kuriya na leta ya Congo nayo ikaje ari ikintu kindi cyo nibazaga ngibaza mese Congo cyangwa abayobozi bacu ba Congo ntabwo batemberaga nko mu bindi bihugu ngo barebe wenda umutekano mu bindi bihugu ngo barebe koko hano bimeze guca hano bimeze guca nabo bakaje baragenda bararahura utundi mu bindi bihugu byacu by'abaturanyi
Okay, arakoze mugenzi wanje gatabazi yumvise ko avuze amavu n'amavuko y'intambara ziri kubera hari mu burasirazuba bwa Kongo ngira ngo abadukurikiye mwiyumviye. Reka duhereza mugenzi wanjye nawe wenda ku bantu batumva ururimi rw'Igiswahili turaza wenda kubasobanurira nyuma ariko ndahamya neza ko abantu bakurikira Sabyinyo TV abenshi bazi ururimi rw'Igiswahili. So reka mugenzi wacu nawe Eric abashe kuvuga kuri uriya mutekano muke urangwa mu burasirazuba bwa Kongo. Ijambo ni rya bwana Eric. Asante sana bwana pilote pamoja na watu wote ambao wanaendelea kutusikiliza kwa Sabyinyo TV. Namna niliwaambia mimi naitwa Eric. Kuhusu usalama ambao unaendelea kuwa mdogo hapa nchini Kongo. Kabisa ni kitu ambacho kinaendelea kushangaza watu. Namna mwenzi yangu alisema tunakosa kama inji yetu ya Kongo. Sijui kama ni Mungu mwenye alipenda tuishi vile ama kama ni waongozi wenye hawafuatani na usalama ya wakaaji. Hiyo mambo hatujaijua bado. Lakini tangu hapo zamani mimi nilizaliwa hapa, nilikomalia hapa, nilisomea hapa. Lakini tangu miaka yangu hii vita kwa Kongo kabisa ingali inaendelea. Na tangu nilizaliwa sijaona amani ambayo imepatikana hapa Kongo. Nilisoma kwa vita, nilikomala kwa vita, kila kitu chote kinafanyika kwa vita. Lakini kwa namna hizi, kwa pande hizi zote ambazo tunaendelea kuona wanajeshi wa M23 maeneo ambao wamezibiti. Tunaendelea kuona kwamba yanaendelea kuwa na usalama. Tunakosa kama sasa guvernema ya Kongo ayo hiyo usalama ilikuwa haiupati ama hawatembee kuna fasi nyingine ili kuona usalama ambao namna vile wanaweza kuleta usalama katika hii nchi yetu ya Kongo. So ni kusema kwamba kabisa wote wanayotusikiliza, sisi kabisa wanakongo tumeteseka siku mingi, tumekutana na vita, wandugu zetu wamekufa, mali yetu imepotea. Kila kitu chote tumebaki kama watu wasiokuwa wenye walikuwa na vitu, japokuwa tulikuwa na vitu mingi hapa. Tunajua kama Kongo tuna mali, tuna kila kitu. Lakini hiyo mali tumeshindwa kwa kuitumia sababu ya vita. Ilikuwa inaomba ikiwa government ya hapa Kongo imeshindwa kuleta suluhisho, wanaweza kuangalia namna gani ipo wanaweza kuleta suluhisho ili wakaaji waendelee kuwa na amani ya kudumu kama zingine inji. Ukitembelea katika inji ya Uganda, unafika inji ya Rwanda, unafika Tanzania, unafika Sudan, usalama inaendelea kabisa ijapokuwa kulikuwa vita mbalimbali, lakini leo usalama inaendelea ni barabara kabisa. Hapo zamani ulikuwa unafika hapa ulikuwa unatembea hapa Kongo, wakati unaingia hata kilomita moja utaenda kila kitu chote chenye ulikuwa nacho na wamekunyanyasa. Lakini leo kabisa maeneo ambayo M23 imezibiti unatembea vizuri sana, hata simu ya mkononi unaenda ukionyesha kila mtu, pesa unaenda ukipepeza, hakuna mtu mwenye atakuuliza unaenda wapi, unatoka wapi. Lazima kabisa tuone mambo ambayo yalipita huko nyuma na mambo ambayo yako sasa, tuchunguze tuangalie wapi tunaweza kupata usalama wenye kudumu. Asante sana. Barakoze cyane bagenzi banje batumirwa hano kuri Sabyinyo TV. Ngira ngo mwabyiyumviye ko nabo badashimishijwe n'umutekano muke ukugaragara hano mu gihugu cyabo. Ngira ngo rero twe nka Sabyinyo TV turahababere kugira ngo tujye tubagezaho ibitekerezo by'abantu batandukanye, turi hano kugira ngo tujye tubagezaho amakuru atandukanye.
So ubwo babanze kutubwira uko ibibazo byo muri Kongo byatangiye reka noneho tubabaze ese barifuza ko byagenda bite inyeshama za 2023 zirwana zivuga ko zishaka ibiganiro na leta ya Kongo kugira ngo ibibazo byo muri Burasirazuba bwa Kongo bikemuke hari ikibazo cy'impunzi zahunze zimaze imyaka mu buhungiro hari ziri Uganda hari ziri mu Rwanda hari ziri hirya no hino so inyeshama za 2023 zikarwana zivuga ko zishaka zitahuke ndetse n'umutekano uboneke kuko ushinja leta ya Kongo gukorana n'imitwe yitwaje intwaro itandukanye kugira ngo ibuze abaturage amahwemo so ikongera kavuga iti niba leta ya Kongo none itishimye ngo tuganire tuzarwana mpaka ndetse n'ubutegetsi tuzabavanaho reka bagenzi banjye rero noneho bo bavuge nk'abaturage barifuza ko intambara irangira cyangwa bavuza ko 2023 yafata ubutegetsi barifuza ibiganiro barifuza iki reka duhere kuri mugenzi wanjye w'umuswayire asante sana bona pilote kuhusu hii vita ya Kongo tangu hapo nilipojua akili kwa niaba yangu nilikuwa hapo nikisikia nti wakati vita zilianza hapa za CNDP kukakuwa M23 ya kwanza na saizi hapa Kongo kuna M23 ikiwa nakumbuka ni ya tatu lakini usalama umeendelea kuwa mdogo kwa sababu nti wakati hapo nilipojua akili nilisikia nti hapa Kongo kuna maongezi fulani ambayo yaliendeka hapo nyuma yetu kabla mimi nilikuwa sijajua akili na hiyo maongezi ndio ambayo wanaendelea kuendeleza ili waweze kufikia lengo lao. Lakini wakati ikiwa nakumbuka vizuri vita hii nasikia kama M23 inapigania haki za binadamu kama vile ndugu pilote alivyosema wakimbizi wako wamekimbia huko Uganda, wamekimbia huko Rwanda na penginepo katika nchi za mbalimbali huko. Lakini mimi kwa niaba yangu ningeli sema kwamba lazima government hii ya Kongo waweze kuketi kurudi kwenye meza ya maongezi waweze kuongea pamoja na hawa na jeshi wa M23 waone ni kipi kinacholeta misukosuko hii waweze kukitengeneza vizuri na ikiwa ni maongezi hakuna maongezi ambayo haina jibu lazima jibu ipatikane ikiwa ni maongezi wa wajibu wa kishawajibu alafu hapo ndipo usalama utaweza kupatikana pengine na wanaweza kujua kitu ambacho wanaweza kufanya wakirudi kwenye meza ya maongezi. Asante sana. Arakoze mugenzi wanjye Eric yarimo asobanura ko kugira ngo intambara mu Burasirazuba bwa Kongo irangire ko leta ikuye kureba niba ishobora kwicarana na M23 bakaganira bakareba ko izi ntambara ndetse n'uyu mwiryane uhora mu baturage byarangira kuko abaturage bamaze kurambirwa no kwiruka uyu munsi abaturage baba bahunze ejo bakaba bari mu rugo ejo bakongera bagahunga so muvandimwe we yifuzaga ko leta ishobora kuba yakwishyira ku meza y'ibiganiro bakaganira bakareba ku mutekano wakongera kugaruka mu Burasirazuba bwa Kongo. Reka duhereze mugenzi wanjye Eric nawe umwanya abashe kuvuga icyo abona ko cyakorwa turimo gusoza tubibutsa ko mukomeje gukurikira Sabyinyo TV ko mukwiye gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibagiraho kugiye ukore subscribe ukore like ukore share na comment kugira ngo ibiganiro byacu ntugacikwe na kimwe. Reka mugenzi wanjye Gatabazi nawe abashe kuvuga icyo yifuza ko leta ya Kongo yakora cyangwa akifuza ko M23 yakora. Murakoze ugereranyije naho intambara zahereye naho zigeze kuri uno munsi abantu twarirukanze tuva mu byacu kandi ugasanga buri gihe abantu turi kwiruka icyo nakwifuza yuko intambara zarangira kandi burya na M23 nayo ntabwo ari kuvuga ngo rose M23 ayo nayo ntabwo yishimiye intambara kiretse leta ya Kongo ibidashaka kugira ngo habeho ubwumvikane
kandi ugasanga ibyo mu Ventura iri kuvuga ugasanga koko ni iby'ukuri. Ibaze ubwo bafashe wenda bagafata za binga iriya binza yose iriya groupement ya binza, ariko hari harimo mu bariyeri garenze n'abaribere bari barimo. Buri make buri umutwe w'inyeshamba ufite bariyeri. Ufite bariyeri yayo. Rero ukibaza kweri Kongo yo bwo ibyo bindi y'ibirebye ibonaga kweri mu bindi bihugu, wenda tuvuge ho nabo ntabwo baba bafite umutekano ijana ku ijana, ariko ibyo ngibyo mu bindi bihugu se ari ahantu ho bibabiri? Ugiye mu Burundi se icyo bintu wabisangayo? Ahandi se ugiye mu Rwanda wabisangayo? Ugiye se mu buri Uganda wabisangayo? Cyangwa no mu bindi bihugu tuvuge Sudani hari umutekano mukeya n'ahandi n'ahandi, ariko ku isi hose hari umutekano. Ariko ibintu bibaga muri Congo nuba ari amashamba nuba ari iki kuba menshi simbizi, nuba ari ubukene wenda ubonye ntakunda uko yigenza akavuga reka nigire mu ishamba wenda niho nzabonera ubuzima simbizi. Ikindi cyo ndi kubona leta yakora dore nk'imyaka ni imyaka myinshi ngo guturuka muri za 50 na kangahe muri za 60 na kangahe, numva ngo hari imbunzi zagiye ziravunga ngo uhereye ngo muri za magirivu zagiye ziraba ziraho guturuka icyo gihe, hariho n'imbunzi zo Kongo zimwitemeraga. Ugashaka rero nawe n'uburi imbunzi kandi naho uri naho bakubara ngo imbunzi ni wanyu ntabwo bakubara kuri iki kuri umunyagihugu. Ubwo icyari cyiza koko cyo nubona nk'ibyo M23 ivuga nayo ikurwanira ikavuga yuko nayo iri kurwana kidashoboye kuba mu nkambi kandi ifite iwabo ukujura ko uri gukorerwamo ukaja utegereje imfashanyo, ufite imirima yawe, ufite aho ugomba kororera, ufite aho ugomba gukorera n'ubucuruzi, ugasanga uri imbunzi hejuru y'umutekano mu kiyaga Kongo. Njyana rino usabanga leta ya Kongo kuba yoreba ukuntu yabikemura igashaka umutekano abaturage bakaba mu mahoro, iyo mitwe yose y'inyeshyamba ari mayimayi ari mbega uruhurirane rwose rw'ubise wa Zalendo, noneho bakabashyira hamwe no gushaka gukora mu gisirikari akakora igisirikari udashaka gukora igisirikari akicara agahinga n'ubazaje korora akaja korora n'ubazaba umucuruzi akaba umucuruzi guca. Ariko ibindi byose bikagira ute umutekano ukagira ute gukaboneka? Naho bitabaye guco Kongo M23 ndi kubona izakomeza irwane ku baturage bayo kandi ikomeze igarura umutekano nguko ikomeje kugugarura. Ubwo leta ya Kongo nitabyemera kandi n'amahanga agasaba ari kubireba, kandi buriya ibyo M23 biri kuvuga ntabwo ari kuvuga ngo yarasaze ahuko n'amahanga abahari, kandi amahanga burya nayo ari ukundo azaga kagakwera ibyo bano bantu bari kuvuga ngo birirwa bari kunyanyasa abaturage koko barabanyanyasa burya amahanga nabwo ari ukundo ko gazaga gatuma ubutasi bwago cyangwa zamaneko zo bakavuga mu gende murebe ibyo bari abantu bari gusaba koko ari by'ukuri, bari kundi bahageraga bagasaba koko bya bindu ni by'ukuri umutekano ndago abantu bari kwicwa abantu bari kwamburwa abantu mbega umutekano ni mukeya. Ariko abakongomani twarabyakiriye ugasanga huko M23 niyo yabaye ikibazo, M23 niyo yabaye ikigeragezo kuri Kongo kandi umutekano wari gusanzwe utagize ute gutahari. Ubwo rero cyari ngombwa leta ya Kongo yari kwiriye kwicara iyo ngiyo Kinshasa ikareba ikavuga kweri ibyo twaganiriye cyangwa ibyo twaganiye na Muventura ibyo Muventura ibiri gusaba ni biki bimeze gute se twabigenza gute noneho tukagira ute kaganira ibibazo bikagira ute bigakemuka. Noneho Muventura nayo ikagira ute ikihangana hideta Kongo nayo giri gusaba nuba ari ibintu byiri kubona wenda leta ya Kongo itakwihangana nawe ikagira ute. Ariko kwanza leta ya Kongo ntasinzi ko wenda bashobora kuganira batagize ute baticaye ngo bicare hamwe, ni ngombwa kugira ngo M23 yicare ku meza na leta ya Kongo, ariko leta ya Kongo ibyemeye noneho bakaganira bakavuga
koko ibyo mukeneye ni iki harya ibyo muturega byazambye ni bishye noneho bakareba bagacondoza bakareba ukuntu baragira ute barabirangiza noneho mu 23 nayo icicara mu mahoro n'abaturage bakicara mu mahoro asigaye intambara zikagira ute zikarangira nabyo kuvuga ngo mu 23 nguko ngunze kubona leta ko kuvuga ngo bashire imbunda hasi babone bazaganire ngo cangwa ngo bashire imbunda hasi ngo bazapange ngo babone ukundi bazabipanga ukundi bazaganire cyo ngicyo mbona ko kitashobora ku ruhande kitashobora ku ruhande rwanjye kuko aho bavuye naho bageze ubabwira ngo barambike imbunda hasi baje ngo bazabone ngo bazababwira ukundi bazategura ukundi bazaganire n'icyo ndago cyashoboka nibutse muri 2012 umuventura yafashe umujyi wa Goma barababwira ngo bave mu mujyi wa Goma n'uwo bashaka koko inegosiasiyo kiba cyangwa ko ibiganiro kubagira n'ibiganiro nabo nibave mu mujyi baje ku birometero 20 babone baganire abahungu baravuga ibyo ngibyo nibyo gusa mukeneye nabo babashiraho amahanga nago gabashiraho pressure bavamo bageze ngahari asese ibyahindutse ubwo rero icyo ngicyo numvaga abakuze rero bari kuvuga basaza ngo kabiri ngo ndikaba ku mugabo ngibyo ntabwo byagira ute ntabwo byasubira kugira ngo bakubwire ngo shira imbunda hasi ngo tuzaganire ahubwo se bibaye mbere abantu bakicara bakaganira akazi ukazana ikibazo cawe n'undi akazana ibyifuzo bye guco sega bikagira ute bikarangira ndi kubona guco aricyo ariko kw'ibintu byakemuka bicaye ku meza hamwe buri mundu akazana ikibazo cye bakicara nunda akavuga ibyo kumva ashaka nunda ibyo ashaka bakagira ute ibibazo bigakemuka murakoze cyane okay barakoze bagenze banje twari hamwe hano muri studio za Sabyinyo TV mwabiyumviye babyuka intambara zatangiye barangije banababwira umuti w'ikigiye gukorwa mwakoze cyane rero mwari kumwe kuri mikoro za Sabyinyo TV hamwe na pilote narindi kumwe na mugenzi wanje Eric nundi nawe bamwita Gatabazi asante sana murakoze icyo tubasabye ni ugukanda subscribe ugakanda no kunzogera barangiza ugakanda like ukanasangiza n'abandi iki kiganiro kugira ngo nabo babashe kukibona mwakoze cyane imana ibarinde ciao ciao.